yabitwigishije ubwe, tuje tukugana twishimye, tuvuga tuti dawe mwiza, dawe ngaha turaje nyagasani, twitabiriye ingoma yawe y'urukundo, twimirije imbere ugushaka kwawe gutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, wohereze Roho wawe byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana myinshi yakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, kubwa Yesu Kristo Umwami wacu, amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura uduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira ababiducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago, amina. Ndakuramutsa Mariya, wuzuye inema uhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twe abanyacyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira, amina. Niyubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niyubahwe n'ubu n'iteka ryose, amina. Yesu wacu, tubabarira ibyaha byacu, turinde umuriro w'iteka, igabire roho z'abantu bose, uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire roho ziri mu purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose, amina. Data mubyeyi ugira impuhwe nyinshi, turi imbere y'amaso yawe, tugushimiye kubw'uko wongereye uyu munsi mu kubaho kwacu. Twiriwe muri byinshi Mwami, utubabarire. Dore twarebye turacumura, turavuga turacumura, turatekereza turacumura, none duciye bugufi cyane Nyagasani kugira ngo utubabarire. Tubabarire Nyagasani. Muri aka kanya ubwo umaze kutubabarira, turakwinginze ngo uze mu ruhande rwacu, uze uturinde muri iri joro, uze uturinde icyaha n'igisa nacyo, uze ugendane natwe mu nzozi, udusure, utuganirize, uhugure ubwenge bwacu Nyagasani, ubwo ubishima ko butandukana amahoro. Mwami turagushima. Ngwino usukure roho zacu Nyagasani, ngwino utwiyereke Nyagasani, uhugure ubwenge bwacu. Ugushaka kwawe abe ari ko kuganza, ntabe ari twe tugaragara Nyagasani, ahubwo ikuzo n'icyubahiro byawe abe ari byo biganza. Iri joro rero hari abafite ibibazo bitandukanye, hari abarwayi, hari imfungwa, hari imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera Nyagasani, abo bose turabagutuye kugira ngo ubagenderere kandi uhaze ukwifuza kwabo. Genderera ababyeyi babuze urubyaro Nyagasani, nta wundi wabaremeramo uretse wowe. Abana ni wowe utanga urubyaro, niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo ubasure muri iri joro, kandi uzabibutse gushima izina ryawe igihe bizaba byagenze neza. Tuguhereje ababyeyi bafite abana,
ariko bakaba barabananiye kugira ngo ubahe kwihangana Nyagasani. Tuguhereje n'ababyeyi batita ku bana babo kugira ngo Nyagasani ubongerere urukundo rwo kwita ku bo babyaye. Tuguhereje n'abana bananiranye kugira ngo Nyagasani abe ari bo bagenderera, abe ari bo ubasha guhindura imitima yabo, nuko babashe kugaruka mu nzira nziza. Iri joro rero ugenderere buri wese, umusure, umuganirize mu nzozi kandi uhugure ubwenge bwe. Ni benshi cyane baraye bagenda bashaka imibereho, hari abafite akazi ka nijoro, hari n'abajura bahora bagenda babuza abantu umutekano. Abo bose Nyagasani ndabagutuye kugira ngo iri joro ubagendere nk'uko wagendereye Sawuli, abajura nabo uhindure imico yabo. Hari n'abacuraguzi ndetse n'abarozi, abo bose ni abangiza umutekano, nabo turabagutuye Nyagasani kugira ngo uhindure intekerezo zabo. Iri joro ugendere mu mutima wa buri muntu wese, kandi twese nibutandukana amahoro turagushima. Nyagasani, ntabwo tugutota amagambo, tuzi neza yuko tutarasaba ibidukwiriye ubiduhera ku buntu. Niyo mpamvu tukwinginze ngo ibyo ubona bikwiriye byatugirira akamaro, nawe bikaguhesha ikuzo n'icyubahiro, abe ari byo uduhera ubuntu Nyagasani. Tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yezu Kristu. Amina. Isengesho ryo gusabira abarwayi. Mana ihoraho igahanga byose, ni wowe ukiza iteka abakwemera. Turatakambira abarwayi tugira ngo ubagirire impuhwe, maze nibamara gukira bazaze kugusingiza iteka, bagusingizanye n'abatagatifu bawe. Tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yezu Kristu. Amina. Mubyeyi w'abakene, udusabire. Dusabire n'abataguhungiraho, cyane cyane abatoteza kiliziya yawe. Ku izina ry'Imana Data, na Mwana, na Roho Mutagatifu.